ntabwo ari wenyine umugarutseho, ariko wowe icyo utandukanaho n'abandi ni uko wowe uvuze ko afite jiga zidahagije. Harya zero n'ibice bibiri ntabwo aragera muri mayinazi. Zero n'ibice bitanu. Afite zero n'ibice bitanu. Ubwo bigenda bimanuka bijya hasi. Aho gukura ajya juru nk'igiti cy'inganzamarumba kuramanuka. Ugakura niko ubwenge. Ugakura niko ubwenge bugabanuka se? Nyine buri munsi niko akora ibidega. Ku isi yose bakahita bamubona imboga mu menyo. Nta na rimwe igihe cyose ugeze hano nko mu Baruda bakakugira inama ntuyumve. Hano ni muri headquarters z'abakuru. Nijye mukuru w'abasaza n'abakecuru ubahagarariye. Ni ukuvuga w'imyaka 250 mu bwenge mu bwonko. Utumviye se na nyina yumvira ijeri. Ko ntabwo uri sawa korode? Birumvika nta mukuru utagira mukuru. Ubwo se ndi mukuru w'uwamubyaye we yaba ari iki? Yaba ari umwana wanjye. Yaba ari umwana wanjye. Birumvika akaba n'umwuzukuru. Ariko tuvugishije ukuri tudaciye ku ruhande. Uri mubona nk'umukozi w'Imana? Ahubwo se nkubazize wowe agira urusengero na rumwe ko numvise avuga ngo afite rumwe iyo afite n'urundi iyo agira n'izindi iyo agira zingahe hari na rumwe agira ntarwo nzi ko buri gihe cyose aba ari kuri kamera muzengurukana igihugu asengesha ryari ku cyaki services nziza uburyo zipangwa kandi ni concentration ugomba kwibanda kuri ako kazi ukagakora neza na experience ikiyongera hari kwiyongera serivisi zo kuri kamera kandi nazo nta zinoza igihangano yagiyemo ntabwo ari iki ubwo icye ni iki uburiya uriya muntu si umurashi uriya si umurashi umurashi mu buhe buryo uriya ni ukuvuga yashobora kuba yari inyeshamba kera ava muri ubwo aba mudemobu cyangwa akaba ari no mu kazi gutyo gutyo agenda kubita abantu ibyumvirizo kuko iyi si buriya ibisaba kugira ngo wiyoroshe nk'igipirizo mu kirere ushoboye kubana na bose niyo umuntu wamutembagaraho ntumukomeretse ariko urabona igipirizo kikuguyeho hari cyo cyagutwara ntacyo cyagutwara ikindi ugiye wiyorosha ukiyorosha mu kirere nk'igipirizo niyo cyaza kikikubita hano kikikubita ku wundi kikikubita ku wundi nta n'umwe ubabara ahubwo bose baragitangarira ukuntu kiri kubyinagira mu kirere ibyo rero abana b'abantu kuri iyi si abantu batekereza n'ibidukikije niko biba bisaba wiyoroshe wimaremo uburemere wiyoroshe nk'igipirizo mu kirere urabona ko kiba cyarimazeho imibiro uburemere cyarabukubise hasi kikabuca amazi n'ikiremwamuntu gisaba kwiyoroshya cyane aho kwiremereza ahubwo ukiyoroshya ibyo rero nibyo bituma ubana n'abandi ukamarana nabo barafinda imyaka myinshi ugarutse kuri korode ati nta bwenge mubonana simba hari n'umupasiteri ariko nanone iyo ndebye mbona nk'umuntu uri aho ushobora kuba uri mu kazi ke akazi uvuga yaba arimo nk'akahe nk'ak'ubutasi yumviriza abantu umuntu utinyuka akaza muri headquarters z'Abaruda akaza kuhavugira FPR aba yumva yahakura umugisha nsenge ko nivuga sinyamuhakura ariko ntujye uharira ntabwo uharira n'abakuru n'abakurambere uhasanze muraganira nyine nta kibazo ubuse ko aryo uriya we Bugesera ninde Sarongo ko yaje akareba azafite amakuru bari baramutekereye ntiyasanze bari bapfunyikiye amazi yiboneye ukuri wowe yatagiye ajya impaka we yazishingiyeho mbere uko yagendaga abaza ibibazo tujya tumusobanurira yahise abibona aravuga wawe aba ni abantu basobanutse cyane aragasobanura akanoza akanogereza abanyamaso n'abanyamatwi n'abanyabwoko amaraso yabatembera neza mu mubiri umaze kumubona nawe umubonye inshuro zirenze ebyiri wowe urutuma watuma korode umutuma aho rukomeye umutuma aho rworoshye kukuzanira amakuru n'ahakomeye n'ahoroshye ntiwahamutuma kuko yajyayo ukagira ngo wa mugani
ajyanye ngwe mu muji kandi bari ukumva ari bakabaye bayibarira he muri parike icyo gisubizo rero mpaye gise gikuraho bya bindi bavuga ngo yabari mu kazi gise kibikuraho eh ni ukuvuga kuba mu kazi ni babandi bajya mu kazi n'ubundi bagafaterwayo icyo nshatse kuvuga nti bagaruka baburirwa irengero burundu n'ubu yubatumye nka Kongo cyangwa he gutata abo ni babandi bajya bagenda nti bagaruka icyo nashatse kugwisha amahuga yego eh ni ukuvuga imirimo yose baragenda bakayija baguramo bakayona umuntu ariko kadafite capacity yaho mwerekeje eh ni ukuvuga biriya byamusaba cyane tujye tubana kenshi nkazamubwira ibintu ashoboye kuri iyi si hari ibyo wamubonye mashoboye hari ibyo agomba gukora akajyamo naho ibindi akabirekera ba nyirabyo buri gihangano kuri iyi si kigira nyiracyo ariko yashobora kuba umushumba ibyo byabarutse abana yahura n'abashumba bagenzi be bakaryongora kandi ukaba yasanga umurima w'ibisheke by'abana akavuna akirira wanavuga akagukubita inkoni ibigori umusiriya akavunagura kacana umuriro akotsa bakarya aho wamwisikirana none oya ntabwo ari ukubesha wamwisikishebe oya ibiriya bintu yabikora yabimerera yabikora ntabwo ari ukuvuga wese ko utatinyuka kuvuna igisheke cy'umuntu mu murima utari uwanyu kuki wowe mbikurebamo nkavuga wewe icyo kintu ntiwagitinyuka ariko hari uwureba nk'ubu nkanjye musaza ukora nkavuga uriya kiriya yagitinyuka uriya wamutuma ajya kwica kanaka nta busobanuro akajya kumwica yanamugeraho kumubwira ngo barantumye kuza kukwica yirukana nze nkwiruka inyuma nkugeze na Tanzania na Uganda wigendera mvuge ngo ngeze aha nsanze yambutse ndamukurikiranye mpaka birangire nawe ugeze iyo kure nawe uri guhunga arabwenge arabwenge mugende muhungane uwo yagukiza cyangwa yahita zabisoza ukurikiza giga wamubonanye n'ubunyangamugayo bwe bityo rero ni urutse abana rega twe twabanye n'abasaza n'abakeshi twabanye n'abantu benshi umuntu ikiremwa mutuzi kugisesengura neza ntitudasesereza buri muntu tuba tumuzi guhera ku mukuru w'igihugu uhita tumanuka hasi ku isibo bose turabasesengura tukamenya giga zabo yego tukamenya ineza yabo ni inabi yabo buri muntu wese tuzi kumusesengwa kumuyongorora ni wo mwihariko Imana twe yatwihereye tukamenya kurebera abantu ngo uyu ni mwiza azagira icyo abagezaho uyu ni mubi azabagwisha mu byago uyu azabahombya uyu azabagirira umumaro noneho ugasanga abantu ababyumva bakabyumva batabyumva ni uburenganzira bwabo nyamwanga kumva ntiyanga ku kubona icyo gihugu uzabibereka ari uko babigeze ubwo bumenyi wabuhawe nande n'imana nyine iriya korona avuga ngo ni imana yamuhaye buriya ubwo nanjye niyo yampaye ubu ubwo buri muntu rero imana imuha igihangano azashoboraho uya ntuzashidikanya kuko nimba yahaye korona ubupasiteri kandi wamaze kubunenga kari akageni ari we yaguhaye ubwo bwenge ariko Imana ikuhagiga ibona kuzashobora hey. Nimba iguhaye zero n'ibice bitanu undi ikamuha 64 no kuzamuka ubwo Imana iba yarakwikoreje ibyo ibona kuzashobora ntabwo Imana ikwikoreza umutwaro utazashobora utazagezayo ntibibaho Imana ni umukozi w'umuhanga cyane niyo mpamvu irakureba ikavuga uyu muntu perezida wa Ruda azambutsa abantu inyanja itukura kandi abagezeyo ku gataka k'isezerano ry'Ikanani abagezeyo amahoro bose abakatira amasambu bose abatuze arebe ko n'abandi basigaye batarabona ubutaka none tukore iki tubwire ba bandi babubonye rero mwe mugize amahirwe murabubonye ariko murebe ikivunga cy'abandi batarabubona tubigenze gute ukongera ukabicaza mukaganira kabwa rero nkuko mwabubonye twabubanditse mwabonye n'ibipapuro by'ubutaka katwubaka amagorofa maremare kuri ubu butaka bwanyu mufite ibipapuro none ziringaniye n'ubutaka zibizanyu ziri muri cave zibizacu za leta n'abafatanyabikorwa n'iziri hejuru zigera ku kwezi zibiza leta n'abafatanyabikorwa b'abashoramari ariko iziringaniye n'ubutaka imiryango yose nivamo 1000 ni yawe nyiri butaka
sawe cyo tukacyumvikana none ba bandi basagutse badafite batabonye ubutaka tukabatuza muzo muri cave hasi tukabatuza n'izero mu kirere tuba tutakemuye ikibazo cy'abatagira amasambu Imana uyisaba ubwenge kaguha ubwenge iyo uyisabye amasasu igushira mu masasu Imana yisabye kwiba ibintu by'abandi irakubagenda wigeragereza naye nibagutse akaboko nta kibazo ntabwo ndi umurengezi wawe Imana irakubamenya ubwenge n'ububura nzakureka icyo usabye Imana n'ikiguha mbere niko ushatse kuvuga niko ushatse kuvuga kuko Imana urabona ko abantu basaba mu buryo kenshi butanuzuza ubuziranenge Imana umuntu ashaka kuyibwira kusaba ndashaka izo aha ne ntasabye inzu imuhaye inzu itagira munsi y'urugo ubwo atari we wasabye inzu yego ubwo se yarenganya Imana ngo ntafita ahateri akarima k'imboga ni ukuvuga saba Imana ikibanza kihagize nubakemo inzu izihagize noneho n'abazajya bangenderera babona aho baba n'imbarini z'abapanga nazo nzubake hirya hino ariko umeremo n'umugisha zizambere inzu z'umugisha n'ibibanza by'umugisha ntibizambere umuvumo birumvikana Imana ikumva ubusabe bwawe ko bufite ishingiro ariko iyo uyisabye ikibanza cyangwa ukayisaba inzu irakiguha ariko ntiwigeze usaba ubushobozi bwo kubaka icyo kibanza Imana wazayigaya se yagukoreye icyo wayisabye yagukoreye icyo wayisabye Imana nuyibwira Mana mu bwenge ibisigaye nzirwariza ihita iguha ubwenge ikagukubita mu ntambara z'urudacya za Vietnam nezo muri Iraq na Libya hose ukahora urwanizo no mu Burusiya hose ukajyayo ikagukoresha ubwenge bwawe ubukomando bwawe nta kibazo nje naguhaye ibyo wasabye ibisigaye kukubitana na Swaziniga kukubitana na Chuck Norris n'umuhungu we ibyo bisigaye ni ibyawe ubwo urumva Imana ntiwazayiveba ngo ntako itakoze ngo wenda yaragusondetse yaguhaye ibyo wayishakagaho ibyo wayisabye nawe rero ntuyisaba umugore mwiza kandi ukugandukira kandi ukubaha kandi aca bugufi imbere yawe kandi umugore w'umugisha kandi umugore utakuraza ku nkeke kandi umugore udatera ibitero ku baturanyi kandi umugore utazaroga kandi umugore utazagukururira abanzi kandi umugore uzabyarana nawe hungu nakobwa mukakuza abana mukagira n'abuzukuru zubo vivi n'ubuvivu ibisekuru bikazakomeza hari ikiganiro kuvuga icyo usabye Imana nikikuha iyo uyisabye igitagase kituzuye ngo kibe cyuzuza ubuziranenge ntuzarenganye Imana rero umuntu we ku isi yose hari ikiganiro duhetse kugirana twahuje wowe na Claude yego hariho komantere zisaga 800 yego iyo mpereho iragira iti genda Claude uraciriritse kandi uko utinda kuri kamera niko tugenda turushaho kumenya ubwambure bwawe sinabisobanuye ubushize uko inkende igenda izamuka ku giti hejuru niko ubwambure bwayo bugenda bugaragara ubwo ni ukuvuga nawe rero uko agenda azamuka atinda kuri kamera zanyu niko bagenda bamubona giga ziwe ku buryo igihe kimwe azahaguruka arwanire no kuri kamera n'abantu cyane cyane nkawe uyu mutungo uzamubaza ikibazo kimuzengereze ashake kugukubita ikofi ubwo urumva rero uzabyitwaremo neza ntuzarwane nawe Sakaraza na bafinda koko ukubona imboga mu menyo ibibazo wabajije barafinda akagusomamo ikigoryi n'uruhinja rwabona uri nta bwenge tekereza ngo pastor arimo kubaza umuntu ati wemera ingabire Victoire wemera genocide yakorewe abatutsi uzi ibigarasha mumbwize ukuri twiviriye mu matora umupastor wenda utibuka akantu ko muri Bibiliya yabaza umuntu ibyo nanone wibuke ko uribuka ikiganiro twagiranye aka
agasitara ahantu akavuga ngo tusinyisha ngo bakuraga ikarita kweri aya matora habagama makarita yito oya nta karita abayemo ubwo se aho ngaho shobora kuhamufatira ukavuga uwo muntu koko korode ubwabyo yarafite amakuru yerekeranye n'amatora mu gihugu oya cyangwa yarafite amakuru y'ubukwe gusa kuko ubukwe nibwo butakenera amakarita cyangwa nimba ageza amakarita bamuha invitation iyi afite invitation buriya yumvaga ibi 2024 hari amakarita yitora yatanzwe ku buryo wese atora yatwaye ikarita nacyo kikwereka ko atatuwe yego ati abapasiteri nkaba nibo bari gutuma insengero zifunga uyu asebya abapasiteri bagenzi be baza kugira inama reka ngo hanurire igihe cyo gufungwa kwawe kirageze ese no gupfungwa ashaka kuba sigarangiye gitoya ku isi ese no gufungwa ashaka kuba sigarangiye gitoya ku isi haba mu Rwanda haba East African Community haba na hasigaye ku isi yose keretse agize icyakora ku mihindure ku myitwarire ye vuba na bwangu kandi akayihindura kandi agatoki kamenyere gukomba gahora gahini ngorumba byamuvuna byamugora uravuze uti ariko ahanga uramushinja mu myitwarire ye ko iri gutuma mu bifunga isengera mu myitwarire yirimo birumvikana aho ngaho bene nkuri yatwari twabisobanuye haruguru hariya mushobora gukorana muri ba cyaki pastors cyap aba pastarine bene nkuwo akajya baneka atwara makuru ababeshera none ashaka kubahirikisha ahakabe cyangwa ashiremo bene wabo ibyo yabikora nakubwiye ko afite ibimenyetso byinshi bimuranga ko ashaka guhemuka mu buryo bworoshye cyane uburyo bamutuma kuguhemukira akabikora kandi yishimye nta paruda yego afite ibyo bimenyetso yego sinibyo gusa wenda impamvu turi yes reka nizere ko mumeze neza nizere kandi ko mukomeye cyane mushima imana natwe nuko turakomeye turashima imana kuri screen zacu tugiye kuganira na Freddy Barafinda Sechikubo niwe dufite ngirango muramubona no munsi tugiye gukora ikiganiro ubona ko turahagaze Barafinda bu kino kiganiro kirangiza uhagaze birumvikana urumva yo twambariye urugamba yo duhagurukiye ikintu tuba twahagurutse tugomba kwicara ruko tumaze kwesa imihigo neza ubahagarariye urwego rugamba nona birumvikana ahubwo wambaza mpagaze ndeba mu kihe cyerekezo uhagaze uriya mu kihe cyerekezo yibu ndi kureba iburengerazuba bw'u Rwanda hari impamvu yego aho neye umugongo niburasirazuba bw'u Rwanda akaboko kanjye kindi aho kerekeye ni mu majyaruguru y'u Rwanda akibumoso aho kerekeye ni amajyepfo y'u Rwanda bityo rero naho ngaho niho ruzi bifitiye meaning ibyo nzabibasobanura nk'umusaza mwarimu mpuzamahanga mpuzamakungu mu kiganiro cy'ubutaha hafi njye mbona rero rimwe na rimwe unancanga gigazi banyeye uhuye n'umusaza ufite giga 64 yakuramo giga zawe hagasigara nyinshi zanjye aho niho wiburira rero ugiye mfite nka zinga none mfite mpagaze nk'ebyiri icyo gihe nyine yo bikunaniye nazaze bari ufite ziramanuka zikikubita kuri kabiri utazagira ibyago zikajya kuri 0.5 nka korona Nako baza muri zero ubwo azagaruka muri mayinazi. Azagaruka menye yaragiye muri mayinazi. Kuko umuntu utigiye hano kwivoma ku isoko. Azavoma he? Azavoma se mu butayu. Uya mu butayu nta mazi abaje. Amazi yabonetse. Aha naboneka mu kazinga gatoya bakita oasis oasis ni akantu usanga gato karegamye amazi karetse amazi water percolates there amazi usanga aregamyemo yamazi apakoretinze muri ako kantu niko ako kazinga karimo amazi bakita oasis mu butayu tekereza imana ukuntu iremye ibintu yego
Imana ni no. Ni technician cyane. Technician cyane. Eh mu butayu ukibaza ako ako urwo ruzi rwiremye rute mu butayu. Butayu. Eh aho ngare ni ho ruzenge. Ibyo byose tuzagenda tubibabwira tubibabwira kandi hakabaye inyamaswa n'amatungo aba mu butayu kandi agomba gushakisha izo wese saho ziherereye zikanwayo mazi zikamara meza atandatu zitarongera kugira inyota. Ubwo simva Imana idakora imirimo. Imana ikora imirimo itangaza. Eh yibitangaza. Ari kugurutse kuri Claude kwa iki Claude ntagari wowe nyine umugarutse ariko wowe icyo utandukanwa n'abandi nuko uvuze kafite jiga zidahagije. Harya zero ni bice bibiri. Ntagari agera muri mayinazi. Zero ni bice bitanu. Ubwo bigenda bimanuka bimanuka bijya hasi. Aho gukura ajyajuru nk'igiti cy'inganzamarumba kura ukakura niko ubwenge bwabanuka se? Nyine buri munsi ni kwa kora ibidega. Ku isi yose bakahita bamubona imboga mu mezi. Nta na rimwe igihe cyose ugeze hano nko mu Baruda bakakugira inama ntuyumve. Hano ni muri headquarters z'abakuru. Nijye mukuru w'abasaza n'abakecuru ubahagarariye. Ni ukuvuga w'imyaka 250 mu bwenge mu bwonko. Utumviye se na nyina yumvirije ri. Ko ntago uri se wakorode. Birumvika nta mukuru utagira mukuru. Ubwo se ndi mukuru uwa mubyaye we yaba ari iki? Yaba ari umwana wanjye. Eh, aba ari umwana wanjye. Eh, birumvika akaba ni umwuzi. Ariko tuvugishije ukuri tudaciye ku ruhande. Uri mubona nk'umukozi w'Imana. Ahubwo se nkubazize wowe agira urusengero na rumwe ko numvise avuga ngo afite rumwe iyo afite n'urundi iyo agira n'izindi agira zinga hari na rumwe agira ntarwo nzi ko buri gihe cyose aba ari kuri kamera muzengurukana igihugu asengesha ryari ko cyaki services nziza uburyo zipangwa kandi ni concentration ugomba kwibanda kuri ako kazi ukagakora neza na experience kiyongera ariko iyongera service zo kuri kamera kandi nazo ntazinoza igihangano yagiyemo ntabwo ari iki ubwo ice ni iki uburi uriya muntu si umurashi uriya si umurashi umurashi mu buhe buryo uriya ni ukuvuga yashobora kuba yari inyeshamba kera ava muri ubwo aba muri mobu cyangwa akaba ari no mu kazi gutyo gutyo agenda kubita abantu ibyumvirizo kuko iyi si burya ibisaba kugira ngo wiyoroshe nk'igipirizo mu kirere ushoboye kubana na bose niyo umuntu wamutembagaraho ntumukomeretse ariko urabona igipirizo kikuguyeho hari cyo cyagutwara ntacyo cyagutwara ikindi ugiye wiyorosha ukiyorosha mu kirere nk'igipirizo niyo cyaza kikikubita hano kikikubita kuwundi kikikubita kuwundi nta n'umwe ubabara ahubwo bose baragitangarira ukuntu kiri kubyinagira mu kirere ibyo rero abana b'abantu kuri iyi si abantu batekereza n'ibidukikije niko biba bisaba wiyoroshe wimaremo uburemere wiyoroshe nk'igipirizo mu kirere urabona ko kiba cyarimaze imibiro uburemere cyarabukubise hasi kikabuca amazi n'ikiremwa muntu gisaba kwiyorosha cyane aho kwiremereza ahubwo ukiyoroshya ibyo rero nibyo bituma ubana n'abandi barafinda ugamarana nabo barafinda ugarutse kuri Claude ati nta bwenge mubonana simba ni n'umupasteri atari ko nanone yo ndebye mbara nk'umuntu uraho ushobora kuba uri mu kazi ke akazi uvuga yabarimo nk'akahe nka kubutasi yumviriza abantu umuntu utinyuka akaza muri headquarters z'Abaruda akaza kuhavugira FPL aba yumva yahakura umugisha nsenge ko nyivuga sinyamuhakura ariko ntuje uharira ntabwo uharira n'abakuru n'abakurambere uhasanze muraganira nyine nta kibazo ubuse ko aryuriya we Bugesera ninde Saro ko yaje akareba azafite amakuru bari baramutekereye ntiyasanze bari bapfunyikiye amazi yiboneye ukuri wowe yatagiye ajya impaka we yasengiyeho mbere
uko yagendaga abaza ibibazo tujya tumusobanurira yahise abibona aravuga wawa aba ni abantu basobanutse cyane aragasobanura akanoza akanogereza abanyamaso n'abanyamatwi n'abanyabwoba amaraso yabatembera neza mu mubiri umaze kumubona nawe mubonye inshuro zirenze ebyiri wowe urutuma watuma Claude urutuma watuma Claude umutuma aho rukomeye umutuma aho rworoshye kukuzanira amakuru nahakomeye nahoroshye ntiwahamutuma kuko yajyayo ukagira ngo wa mugani ajyanye ingwe mu mujyi kandi bari bakabaye bayibarira he muri pariki icyo gisubizo rero mpaye gise gikuraho bya bindi bavuga ngo yabari mu kazi gise kibikuraho ni ukuvuga kuba mu kazi ni babandi bajya mu kazi n'ubundi bagafatirwayo icyo nshatse kuvuga ntibagaruka baburirwa irengero burundu nk'ubu yubatumye nka Kongo cyangwa he gutata abo ni babandi bajya bagenda ntibagaruka icyo nashatse kugwisha amahuga ni ukuvuga imirimo yose baragenda bakayijabaguramo bakayona umuntu ariko adafite kapasite yaho umwerekeje ni ukuvuga biriya byamusaba cyane tujye tubana kenshi nkazamubwira ibintu ashoboye kuri iyi si hari ibyo wamubonye ashoboye hari ibyo agomba gukora akajyamo naho ibindi akabirekera ba nyirabyo buri gihangano kuri iyi si kigira nyiracyo ariko yashobora kuba umushumba ibyo byaba rutsa abana yahura n'abashumba bagenzi be bakaryongora kandi ukaba yasanga umurima w'ibisheke by'abana akavuna akirira wanavuga akagukubita inkoni ibigori umusiri akavunagura kacana umuriro akotsa bakarya wamwise ikirara nanone oya ntabwo ari ukukubesha wamwise ikishebe oya ibiriya bintu yabikora yabimerera yabikora ntabwo ari ukuvuga wese ko utatinyuka kuvuna igisheke cy'umuntu mu murima utari uwanjye kuki wowe mbikurebamo nkavuga wowe icyo kintu ntiwagitinyuka ariko hari uwureba nk'ubu nkanjye musaza ukora nkavuga uriya kiriya yagitinyuka uriya wamutuma ajya kwica kanaka nta busobanuro akajya kumwica yanamugeraho kumubwira ngo barantumye kuza kukwica yirukanka nze nkwiruka inyuma nkugeze na Tanzania na Uganda wigendera mvuge ngo ngeze aha nsanze yambutse ndamukurikiranye mpaka birangire nawe ugeze iyo kure nawe uri guhunga arabwenge arabwenge mugende muhungane uwo yagukiza cyangwa yahita azabisoza ukurikiza jiga wamubonanye n'ubunyangamugayo bwe bityo rero ni urutsa abana rega twe twabanye n'abasaza n'abakeshi twabanye n'abantu benshi umuntu ikiremwa mutuzi kugisesengura neza tudasesereza buri muntu tuba tumuzi guhera ku mukuru w'igihugu guhita tumanuka hasi ku isibo bose turabasesengura tukamenya jiga zabo yego tukamenya ineza yabo n'inabi yabo buri muntu wese tuzi kumusesengura kumuyongorora niwo mwihariko Imana twe yatwihereye tukamenya kurebera abantu ngo uyu ni mwiza azagira icyo abagezaho uyu ni mubi azabagwisha mu byago uyu azabahombya uyu azabagirira umumaro noneho ugasanga abantu ababyumva bakabyumva batabyumva ni uburenganzira bwabo nyamwanga kumva ntiyanga kubona icyo gihugu uzabibereka ari uko babigezeho ubwo bumenyi wabuhawe nande n'imana nyine iriya korona avuga ngo ni imana yamuhaye buriya ubwo nanjye niyo yampaye ubu ubwo buri muntu rero imana imuha igihangano azashobora nyishidikanya ariko uya ntuzashidikanya kuko nimba yahaye korona ubupasiteri kandi wamaze kubunenga kari akageni ari yo yaguhaye ubwo bwenge ariko imana ikuhagiga ibona kuzashobora nimba iguhaye zero n'ibice bitanu undi ikamuha 64 no kuzamuka ubwo imana iba yarakwikoreje ibyo ibona kuzashobora ntabwo imana ikwikoreza umutwaro utazashobora utazagezayo ntibibaho imana ni umukozi w'umuhanga cyane niyo mpamvu irakureba ikavuga uyu muntu perezida wa Ruda azambutsa abantu inyanja itukura kandi abagezeyo ku gataka k'isezerano ry'i Kanani abagezeyo amahoro bose abakatira amasambu bose abatuze arebe ko n'abandi basigaye batarabona ubutaka none tukore iki tubwire ba bandi babubonye rero
mwe mugize amahirwe murabubonye ariko murebe ikivunga cy'abandi batarabubona tubigenze gute ukongera ukabitsaza mukaganira kabwa rero nkuko mwabubonye twabubanditse mwabonye nibipapuro by'ubutaka katwubaka amagorofa maremare kuri ubu butaka bwanyu mufite ibipapuro none ziringaniye n'ubutaka zibizanyu ziri muri cave zibizacu za leta n'abafatanyabikorwa n'iziri hejuru zigera ku kwezi zibiza leta n'abafatanyabikorwa babashoramari ariko iziringaniye n'ubutaka imiryango yose nivamo igihumbi ni yawe nyiri butaka sawe cyo tukacyumvikana none babandi basagutse badafite batabonye ubutaka tukabatuza muzo muri cave hasi tukabatuza n'iziri mu kirere tuba tutakemuye ikibazo cy'abatagira amasambu Imana uyisaba ubwenge ikaguha ubwenge iyo uyisabye amasasu igushyira mu masasu Imana yisabye kwiba ibintu by'abandi irakubagenda wigeragereza nayo niba gutsa akaboko nta kibazo ntabwo ndi umurengezi wawe Imana irakubamenya ubwenge n'ubura nzakureka icyo usabye Imana n'ikiguha mbere niko ushatse kuvuga Ariko ushatse kuvuga uko Imana urabona ko abantu basaba mu buryo kenshi butanuzuza ubuziranenge Imana umuntu ashaka kuyibwira kusaba ndashaka inzu aha ne ntasabye inzu imuhaye inzu itagira munsi y'urugo urumva atari we wasabye inzu yego ubwo se yarenganya Imana ngo ntafita ahateri akarima k'imboga ni ukuvuga saba Imana ikibanza kihagize nubakemo inzu izihagize noneho n'abazajya bangenderera babona aho baba nimba ari n'iz'abapanga nazo nzubake hirya hino ariko umeremo n'umugisha zizambere inzu z'umugisha n'ibibanza by'umugisha ntibizambere umuvumo birumvikana Imana ikumva ubusabe bwawe ko bufite ishingiro ariko yisabye ikibanza cyangwa ukayisaba inzu irakiguha ariko ntiwigeze usaba ubushobozi bwo kubaka icyo kibanza Imana wazayigaya se iguye gukoreye icyo wayisabye Ukoreye icyo wayisabye Imana nuyibwira Mana mu bwenge ibisigaye nzirwarize aha ihite guha ubwenge ikagukubita mu ntambara z'urudacya za Vietnam nezo muri Iraq na Libya hose ukahora urwanizo no mu Burusiya hose ukajyayo ikagukoresha ubwenge bwawe ubukomando bwawe nta kibazo nje naguhaye ibyo wasabye ibisigaye kukubitana na Swaziniga gukubitana na Chuck Norris n'umuhungu we ibyo bisigaye ni ibyawe ubwo urumva Imana ntiwazayiveba ngo ntako itakoze ngo wenda yaragusondetse yaguhaye ibyo wayishakagaho ibyo wayisabye nawe rero nuyisaba umugore mwiza kandi ukugandukira kandi ukubaha kandi aca bugufi imbere yawe kandi umugore w'umugisha kandi umugore utakuraza ku nkeke kandi umugore udatera ibitero ku baturanyi kandi umugore utazaroga kandi umugore utazagukururira abanzi kandi umugore uzabyarana nawe hungu na kobwa mukakuza abana mukagira n'abuzukuru zubo vivi n'ubuvivu ibisekuru bikazakomeza hari ikiganiro kuvuga icyo usabye Imana nikikuha yuyisabye igitsagase kituzuye ngo kibe cyuzuza ubuziranenge ntuzarenganye Imana rero umuntu we ku isi yose hari ikiganiro duhetse kugirana twahuje wowe na Claude yego hariho commentaire zisaga 800 yego iyo mpereho iragira iti genda Claude uraciriritse kandi uko utinda kuri kamera niko tugenda turushaho kumenya ubwambure bwawe sinabisobanuye ubushize uko inkende igenda izamuka ku giti hejuru niko ubwambure bwayo bugenda bugaragara ubwo ni ukuvuga nawe rero uko agenda azamuka atinda kuri kamera zanyu niko bagenda bamubona ngiga ziwe ku buryo igihe kimwe azahaguruka arwanire no kuri kamera n'abantu cyane cyane nkawe uyu mutungo uzamubaza ikibazo kimuzengereze ashake kugukubita ikofi ubwo urumva rero uzabyitwaremo neza ntuzarwane nawe
Saa Claude na barafinda koko ukubona imboga mu menyo ibibazo wabajije barafinda akagusomamo ikigoryi n'uruhinja rwabona uri nta bwenge tekereza ngo pasteur arimo kubaza umuntu ati wemera ingabire Victoire wemera genocide yakorewe abatutsi uzi ibigarasha mumbwize ukuri twiviriye mu matora umupastor wenda utibuka akantu ko muri Bibiliya yabaza umuntu ibyo nanone wibuke ko uribuka ikiganiro twagiranye aka agasitara hantu akavuga ngo tusinyisha ngo bakuraga ikarita kweri aya matora habagama amakarita yito oya nta karita abayemo ubese aho ngaho shobora kuhamufatira ukavuga uwo muntu koko Claude ubwabyo yarafite amakuru yerekeranye n'amatora mu gihugu oya cyangwa yarafite amakuru y'ubukwe gusa kuko ubukwe nibwo butakenera amakarita cyangwa nimba ageza amakarita bamuha invitation iyi afite invitation buriya yumvaga ibi 2024 hari amakarita yitora yatanzwe ku buryo wese atora yatwaye ikarita nacyo kikwereka ko atatuwe yego ati abapasiteri nk'aba nibo bari gutuma insengero zifunga uyu asebya abapasiteri bagenzi be bazakugira inama reka ngo hanurire igihe cyo gufungwa kwawe kirageze ese no gupfungwa ashaka kubasigarangiye gitoya ku isi ese no gufungwa ashaka kubasigarangiye gitoya ku isi haba mu Rwanda haba East African Community haba na hasigaye ku isi yose keretse agize cyakora ku mihindure ku myitwarire ye vuba na bwangu kandi akayihindura kandi agatoki kamenyere gukomba gahora gahini ngo urumva byamuvuna byamugora uravuze uti ariko ahanga uramushinja mu myitwarire ye ko iri gutuma mu bifunga isengero n'imyitwarire yirimo birumvikana aho ngaho bene nkuri yatwari twabisobanuye haruguru hariya mushobora gukorana muri ba cyaki pastors cyap aba pastarine bene nkuwo akajya baneka atwara makuru ababeshera none ashaka kubahirikisha ahakabe cyangwa ashiremo bene wabo ibyo yabikora nakubwiye ko afite ibimenyetso byinshi bimuranga ko ashaka guhemuka mu buryo bworoshye cyane uburyo bamutuma kuguhemukira akabikora kandi yishimye nta paruda yego afite ibyo bimenyetso yego sinibyo gusa we wenda impamvu turi kubivuga gutya si kuvuga ko turi kumusesewa kubera tumwanga no kumutabara tunamutabariza abantu bazamusanga ari kure kuhohoterwa katubyite cyayizize bazaba bazafasha uwo muntu ushaka kumumaramo umwuka bamugira inango ngo niko tumutunze muwehorere aha Claude simutuka kuko barafinda namushyira mu bindi bigarasha pe aha yaravuze ati Claude nanjye sinamutuka ati kuko barafinda nanjye namushyira mu bigarasha uwo nguwo niko yavuze nta kibazo uwo nguwo iri zambi kigarasha abantu bose cyanyuze mu kanwa kabo gufata ikiremwa muntu bagagitesha agaciro nka kuriya bavugaga ngo umunyarwanda ngo agira umurizo ngo agira amatwi maremare batesha abandi agaciro kandi ikiremwa muntu kuva basoma ibitabo ibyo bintu batarigeze basoma abantu mu bitabo basomye byose amapaje yose n'inyuguti zose nta na hamwe bigeze basoma aho Imana yaremye abantu bagira imirizo n'amatwi maremare barafinda noneho buretse ndacyatsindagira uwo muntu uwo muntu nanone nkaba namwerekana kufata bagenzi bawe ukabita ibyo binavuze ibyo azajye gusura message kuko magayane ntiyamubona hafi ngo amubumburire page yahe hejo hazaza ahubwo yari kuzaza akabanza akavugana nanjye mbere yuko avuga ibyo kuko ibyo yavuze ntazarisubiza inyuma ngo rihanagurike tibarafinda ni hatari yabaye interahamwe kubera amaronko 10
niwushinzwe kuyabarura niwushinzwe kuyabarura simbizi yavuze ibyabonye arega buri wese afite ibyavuga nyine nanjye niyo mpamvu ngiye kukubwira bitewe nuko Imana inzi uko meze uko merewe uko mbayeho noneho nibyo avuga ntigeze anyegera ngo muwe mapu yanjye avuga ibita baho nimba avuze bitabaho rero akajya bishimangira kandi iyi ni social media bizahoraho mirere na mirere akura nimba bivuze afite 20 cya 30 ntazi yasigara kandi ntazi aho abantu bazahurira ari nk'umwe wakubwiye ngo harya ngo ninjya kurahira kuyobora igihugu azahunga azahita ahunga abo bihorere azagende neza adasize afite ibyo yononye inyuma mu gihugu yahise yipfira oya n'undi wese nibyo nkubwira akagenda neza urugendo ruhire atasize abo akomerekeje cyangwa yangiye Claude we ubwenge bwawe ni nk'ubw'inkoko kuko imbeba yo irabukurusha ariko zino message zaba abantu nazo ziba zuzuyemo nyandagaza ukuntu bajye biyeranje bandike commentaire yumvikana ariko idatukana inkoko se iraha iganisha he aravuze ngo ubwenge bwe ni nk'ibwe inkoko ngo kuko imbeba ngira bumurusha nyine inkoko iraha iganisha simbizi iraha iganisha inyuma iganisha imbere ujya imbere ni ugusonga mbere wandika positive rimwe positive kabiri usonga mbere ariko yo aho usubira inyuma negative rimwe negative kabiri negative icyo yashaka gusobanura rero mujye mwumva ubwenge bwa kiremwa iyi comment irasobanutse filosofi yanjye niyiciriye filosofi yawe igihe ihitse yikubita hasi ejo gihise yikubita hasi mana tansi isobanukirwa noregi ibyihishe nyuma ngere ga mujye mumbaza njye nzababwira ndi umusaza w'ukuri ati abagereranyije barafinda na Claude ni chef winjije ubwo nanjye bari bangarutse oya ariko nko kubazana sinakubwiye se ngo abantu nimba baje nkaha twe turabakira ahubwo imyitwarire yabo niyo ituma bandikwa mu bitabo by'amateka ko ari inyangamugayo cyangwa inkundamugayo kandi hano abari kuri kamera abantu bashaka kumubona n'imboga mu menyo urumva ntabwo ari wowe ubuzi zimubonesheze nta nubwo ari njye ububikoze ahubwo nibimuturutsemo ku giti cye I hate the way this so-called pastor stretched his chest. Uno muntu nanga ko bamwita pasteur. Tinanga uburyo bamwitirira. Kuko yanditse ngo the way this so-called pastor. Bamwitirira pasteur. Numvise mu chest igituza bimeze. Abagira ngo anyeganyeza ngo inyeganyeza gutya yigira gutya yidingisa ni ukuvuga ngo uwo ngo yanga uburyo abo ba pasteur yanga uburyo ngo bamwitirira pasteur kandi ubona kwa yakihangana atari iki atagikwiriye kuko pasteur nk'ubu nkaha haruguru hari bishop bita Kamuzinzi yego ndamubwira Kamuzinzi rero avuga ibintu biri mu bwenge kandi akuze cyangwa pastor utayisire cyangwa abo bapa akavuga akantu karimo ubwenge yitonze kandi akavuze ukabona wenda nta rugomo rurimo kabuze niyo yaba yarabayeho umunyarugomo ariko bitewe n'imyaka agezemo ubukure bwe bumwemerera gutekereza to think beyond territories batekereza birenze imbibi z'imitekerereze ya kiremwa muntu cyangwa imbago izo arizo zose ku isi ni ukuvuga ashaka gutekerereza isi yose yego Claude wabaje kugaragaza ikote wambara cyangwa wabaje kwiga ndi wowe uri nta bwenge izo commentaire zose ariko wibuke ko wamuteze umutego umubwira ngo yambaye neza atangira kugereranya ibyo nambaye n'ibyo kugira ngo arebe uwambaye ibihenze urumva aho naho bahise bamuyoka ngera ganjya mbabwira buriya umuntu ikindi nta kintu wowe ukubona uriya muntu abo bantu biyita abapasiteri muri iki gihe n'abapasiteri
Ntuje ubona ko harimo abeza bazima bakora ibiri byo n'abakora ibitari byo cyane ziriya nsengero gufungwa umva abo bakora ibitari byo sibo baba babigeze mu ruhare kuzigambana no kuzifungisha bavuga ngo harimo ibikorerwamo bitari byo wenda nimwo abakristo barimo bazajya babaha amafaranga nibabaha amafaranga none bizaba intandaro yo kubona abayoboke abo bayoboke nibababwira gukuraho ubutegetsi bazahite bakora imyigaragambyo babukureho biriya ni ibintu byihishemo political affairs ni mpamvu oya nje ndi umunyapolitike raga naho bihuriye bafi nyine nje ndi umunyapolitike kandi wowe uri umunyakamera kandi bari ababishizeho n'abanyapolitike bagenzi ba aho re niho dutandukira dutandukanira ahubwo vuga gigaza ziramanutse ziramanutse kuri iyo ngingo nzamuye ziramanutse usaba gufunga insengero harimo ni political impamvu bagomba kuba political It is not a social issue. Nta nubwo ari humanitarian issue. Impamvu bagomba kumva umubwire impamvu ya politiki. Kurengera abantu burenga cyangwa oya harimo kurengera abantu. Batazakubesha. Harimo kurengera abantu barafi. Batazakubesha. Oya barimo kurengera abantu. Ni wowe ni kubibona kubera wagiye kubyiga. Ariko noneho kwabajya kuri tere tuzi byari byo byaduhagurukize mu mirongo migari ya politiki. Ubu urusengero rwoba rwobatanga hano. Urahanga bakajyamo bagasenga ntunamenye ko baje ntibyakubera byiza kurusha uko baza bagasakuza bakakubuza n'umutekano wawe okay ibyo nibyo twe twamanukaga tukabigisha ibyo nubundi twaye twaramaze kubibigisha babizi ahubwo abategetsi babibonye kubabikoze bashaka kumeneramo bya bindi bakubita bene wabo bwa demob none bashaka kugira ngo ziriya nsengero bazikure kubanyempano bazo bahite bazikaba niyo mpamvu hazamo politiko ishi impamvu ya politiki ni ukuvuga abari banyempano babyo kuva kera muri gakondo abapasta urabizi kera abapasta n'abapasteri n'abari benshi ne bari bandi abapasteri eh none abapasteri urabona ko nabo baze kubona imyanya none ni muri urwo rwego bazimo nabo kugira ngo abamama nabo babone imyanya yo kukurira insengero no kwiga bibiliya hajya y'abahungu n'abakobwa ibyo birumvikana n'umuntu wari wese nimba yizi ikintu cye agomba kuyobora yaba umukobwa yaba umuhungu nta kibazo ibyo byo nta kibazo ariko ikibazo aho kiri nuko wavuga ngo ngiye guhirika uyu mukurambere nka kamuzinzi amenyereye kwigisha kuva kera wenda n'impano ye ni experience kuva imyaka ye yose ubuzima bwe yabukoze ari yabumaze akora imirimo yo mu nsengero none ukavuga ngo kamusimbuzi inshoreke yanjye agafata maraya ye uwo bashuditse kandi batazana abana atari n'umugore n'umugabo akamukorera ubugambanyi kamuzinzi bakamukura mu rusengero yarayoboye ari bishop none wa mu bishop kazi akaba ariwe wimekwa akahita nakaba umwanya akamusimbura nta mpamvu ariko icyo nacyo kibaho cyangwa se uwo mu mama akaba yabikorera uwo mugabo w'inshuti ye bashuditse kuko ibyo bintu twagiye tubibona mu cyakezi kenshi ugasanga umu mama urimo cyangwa umukobwa ashuditse n'uwo mupasiteri nimba umu mama yari afite n'umugabo uwo mupasiteri akanamwegukana kandi wenda n'uwo mupasiteri afite umugore ugasanga mupasiteri ataye urugo rwe rukuru none n'umupasiterine nawe ataye urugo rwe none bakisungana bakajya kurema urugo rwa rundi rushasha rwabo iyo bamaze kururema kubera Imana irakara igiye guhorera rwa rugo rwa pasiteri yataye no guhorera uru rugo rwa pasiterine yataye aho hagati ntabwo bajya babana
Iti baskwanisha bapfa ubusa busa imani horehoze rero kuri iyo ngiye burango mu macacha abamwe busambanye cyane niyo mpamve rega tubutinda tushaka kugusesengurira ibizo political issues aho zizira izo political issues zizamo kubwa inyungu y'umuntu ku giti cye nuwo babyumva kimwe ntabwo ari inyungu rusange niyo mpamve tuvuga habamo ibibazo bya politique gusumbya ibibazo biri shosho cyangwa humanitarian yari humanitarian ni ukureba abana badafite minerivare bakabakotereza bakajya kubarihira za minerivare bakabagurira matura aya makaya amakaramu uniform amabaga bakaba uze no musengera ku bigenda abana bafashwa n'aya mishingiza gufasha abana batishoboye ntago bafashwa batishoboye bafashwa abana ba pasteur aha cyo nicyo nange nari ngiye kubirindukiraho usanga batondekanywa ku rutonde rw'abazafashwa naba abana ba pasteur ba pasteur nababandi babyumva kimwe nyine nakubwiraga b'inshutize b'inshuti mwaramutse neza b'inshutize bari yawumva bafite bafitanye imipango yo kubyumva kimwe mu kuryosha ubuzima bishingiye kuri ruswa y'ibitsina kintu wabo cyandakuze kana kama kana ka data uyu twarakoranye mu gisirikare Kongo uyu twararwananye gisirikare mu Rwanda majyarugu nguyu rwose ni umudemobu nguyu ni umusika fandi yari afande ni ugomba kuba paste ibyo bintu bikora mu cyakeze we had its igihangano kitari cyawe nimba wowe umuhamagaro wawe imana ikubwiye ngo ni kamera uzava kuri kamera uhita ujya kwigisha mu ishuri uve mu ishuri uhita uba pastor ubwo nuko bizakurikirana ko coherently cyangwa muri ascending order uhera ku mubare muto uzamuka ku mubare munini nuko bizagenda bikurikira wowe ntiwasimbuka icyo wari gukora ku nshuro ya kane ngo ugikore ku nshuro ya mbere imana utabanze kubahiriza ya mibare kuva kuri rimwe kugira ngo ugere kuri kane ukiha gusimbuka icyo gihe ntabwo biguhira nanone nubwo Imana yabikwandikiye ko ari ibyawe iba yarasize ingenga gihe ngo iki cyakane uzagikora iki n'iki cyavuyemo mu gihe runaka ubwo rero bano bapasterine n'abapasteri bagiye biyimika bagiye biyimika abandi bakimikwa na bene wabo ibindi bakimikwa na bene wabo badafite umuhamagaro w'ibyo bagiye atari umuhamagaro wabo nibyo tushaka kuvuga ikindi bagahirika cyakinatangiriye bagahirika abanyempano babaye banyiri muhamagaro abasaza bari barimo n'abakecuru gusa wenda kera icyo tunengamo habaga abapasiteri gusa abapasiterine ntibabaga mu benshi ngira ngo no muri Anglikani no muri Kereziya gusa Kereziya yo ntiyatangiye ishyiramo ba mansera urumva nabwo abo barateye imbere ariko urana ko hari harimo kuryamira basiki babo bikakabwa n'abasaza babo ubwaho ngaho urumva ubu ngubu harimo ikosora byibuze ubwo tekereza ko hazabaho igihe akavuka umupapa kazi kuki hatabaye umupapa kazi kuva kera ni nk'iyo mirongo nyine tuba turi gutarasa tuvuga ubuse babonaga abapapa b'abagabo aribo bashobora ubupapa de papase aribo bayishobora abakobwa cyangwa abagore batashobora kuyobora ubupapa ubona hari igihe kizabaho umupapa akaba umugore none bitangira ku mwanya w'ubuperezida bwa repubulika hatangiye abagabo ariko urabona ko harimo guterwa intambwe n'abagore bazamo ariko kera gake kera cyane mu mateka habayeho ingoma y'inshinzi kera abagore nibo bayoboraga kera abagore nibo bambaraga aya mapantaro abagabo bambaraga amajipo kuki babitaga ngo ni ubushinzi ni ukuvuga bo bakoze batya bashyiraho itegeko urabona ko kera ukurikize subira no mu Bwongereza urebe ingoma ya cyami Anglo-Saxon ivuka ni ukuvuga hatangiye abamikazi nibo bayoboraga none abami baze kuza nyuma abami baze kuza nyuma ariko mbere habanze abamikazi kuko abo bamikazi bafite uburyo bakoraga ibintu bitari sawa sawa
none bakiganza bagasoza babaye abamikazi none abagabo babo bikagenda gutyo niyo mpamvu ugiye nko mu mateka y'Ubwongereza ukareba abagabo bayoboye mu bwami bw'Ubwongereza ni bake ariko abamikazi ni benshi yego none uze muri Afrika nsome ku mazi urayemerewe kuko amazi ni ubuzima muri Afrika ugasanga hari abami cyane abami kazi bayoboye gake ariko babaga bafite ijambo rikomeye cyane ku bami ku buryo yashobora guhindura n'igitekerezo cy'umwami akamugiraho uruhare runini cyane mu miyoborere ye cyangwa mitegekereye urumva aho harimo ubufatanye ijambo ry'umugore naryo yavugaga rikumvikana arabwenge ariko abagore giye cyarageze bafata ijambo cyane kwa kundi bakabye ubutegetsi bashiraho amategeko akakaye cyane nk'aya y'i Rwanda noneho bahita bavuga ngo n'ikimenyimenyi abagabo bagora abagore bityo rero reba musaza wanjye yagize ikibazo papa dore papa wacu yagize ikibazo gutya gutya batangiye gufata ibyemezo ngo abagabo bose bagora abagore bityo rero baricara abo bagore n'umwamikazi gutyo bafata umwanzuro wo kwica abagabo bose babamare ku isi kuko hano no mu nteko z'iki gihe hari igihe bazafata icyo cyemezo kubera mbese ajya kubira abanza agashuha agatsumbeka akevaporatinga yatsumbeka ukabona kokote ni ukuvuga naha ibi biri kuba ni amarenga yaho tugana igihe kizagera abagore usange bageze imyanya 85% ku ijana mu nteko zose z'ubutegetsi yego igihe kigere babe 100% nibazaba 100% noneho bajye bafata imyanzuro bafatira abagabo niba bafatira imyanzuro nyuma kera gake bazasoza bavuga abagabo bose babitse kuko nta mateka barimo babitse babakureho kuko bino bibazo byose intambara zose zirwanywa n'abagabo nibo baduteza intambara iyo mpamvu irakomeye cyane abagabo bose tubitse tubamara kutaba gite ubona isi igize abaperezida benshi b'abagore isi yagira amahoro ntabwo bagira amahoro n'ubundi ahubwo bake bavanze n'abasaza babo nibwo yagira amahoro naho byo kuvuga ngo igitsina kimwe gihengame haba harimo inequality cyangwa imbalance ntabwo byakunda nabyo ntibyazana amahoro nta yaboneka ahubwo bahita bumva icyanga cy'iyo mitegekere yabo n'ingaruka n'inkurikizi zabyo bazibona bazirimo none icyo gihe ubwo butegetsi bw'abagore bahise babushinga uwo mwami kazi ahita aba inshinzi nkuru abandi bose baba inshinzi niko guhita bashiraho imyanya ikomeye y'abagore mu nzego zose none bafata icyemezo mu nteko cyo kurimbura abagabo bose ubwo ni muri urwo rwego bigeze kurimbura aho abagabo kuri iyi si hasigara umugabo umwe ayirukanyira mu ishyamba umugore rero w'inshinzi imwe yari agiye gusenya inkwi agiye gusenya akubitana n'umugabo wabaye inyeshyamba mu ishyamba ahita amufata arambwiye abandi bapfuye bagashira we wasigaye uri mu biki wasigaye wasigaye ute undi atangira gusaba imbabazi aratitira kuko yabonaga ko aho umugore umwe abonetse n'ukuntu abazi ubukana ko n'abandi bagosaho yahise aca bugufi rero aramutekerereza umugore amaze kubyumva ahita amubwira ngwino nkujyane iwanjye hanyuma nkuhishe uve mu ishyamba amugirira ubuntu aramujyana amugezeze mu rugo barabana mu gihe kitarambye aba inda ibanyarwege inshinzi ze ziramubwira ahabonetse iyi nda utwite hari umugabo ntabwo ari gushobora ngo hari umugabo uramutwereka byanga
bikunda byanga bino n'ubisubirana muri yabo bisubirana muri yabo kugira ngo nanone byonje bibirinduke bizagaruke kubagaba niyo yabaye intandaro kubera iki si imana yego kubera abantu babarabibarira bafata ibyemezo bumva ko ari sawa ariko nyuma imana yisuzumanisha ubushishozi ihita ivuga wewe ibyo mukora ntabwo ari byo ngira ngo nizongere warazibonye ku bwano yagira yankugiye ibwato kugira ngo ashireme ikigore n'ikigabo ikigore n'ikigabo ibyo byose yarokoye nibyo byongeye kororoka kuvamo icyororo icyororoko cya kibirihu ariko ibindi byose imana yarafanga yarimbura byose birashira none ni muri urwo rwego umugore noneho inshinzi zahise zimutegeka uwo mwamikazi ngo uwo mugore ngo twereke uwo mugabo kandi uratuzi tuhita tugonyora iyo bitinzemo nawe yari abazi ko abagore bakaze cyane ahita abereka aho yamuhishe yamutsimbye mu nzu bajyayo bamukurayo muzima muzima ku karubanda bose babireba inshinzi ikazi nkuru iravuga wowe tutseho iteka kwica abagabo tubamare wowe waragiye umwibikaho abatekereza uburyo yamubonye nawe bamujyana ku ruhande bakora iperereza umwamikazi ahita avuga muzane njye kumukoraho iperereza iwanjye ajya kumwibikaho nawe mugaheka atarambiranye nawe baratwite uva imana ni ukushyiramo pasiwadi mu bana b'abantu nigira karantenge imana ikajya inkubitiramo pasiwadi nkavuga wawu icyo ni icyanga cya politiki kishibuka ku witeka urumva rero abana b'abantu babara bibarira bibesha ariko imirimo yose itunganywa n'imana aya mategeko y'abisi yose ni munsi ya zero ni muri mwe muri negative niyo mpamvu mba mbabwira abantu bari mu nteko ishinga amategeko bafatira abandi baturage ibyemezo bikakaye barihemukira nabo barimo n'ababo barimo ariko barafi reka tuganireho gatoya oya kambanze nsoze kariya kantu izo nsinzi rero byarangiye bafashe icyemezo ko umwamikazi nawe agomba kumanikwa ku manywa y'irahango kubwi iyo mpamvu ubwo rero yahise abemereraho kugira ngo munyitse kata umutunge twese ubwo gusa umuco wo gusangira umugabo niho wavutse bituma n'abagabo batangira kugira imbuto foundation y'ubushurasuzi kubera yumvise icyanga cy'uriya mugore yumva n'icyuyu yumva icyuriya mukobwa yumva n'icyuyu bimuteramo imisemburo atari afite none bimutera gushurashura nuko abantu bongeye kororoka bavuye kuri uwo muntu umwe warokotse umugabo w'umutsikacumu kuri iyi si nyuma y'itsembwatsembwa ry'ikiremwamuntu gishingiye ku gitsina gabo nuko abagabo bongeye kororoka abantu bashaka kwibaza kuki abagabo ari bake iyo babaruye abantu abagore baba ari benshi izo mpamvu nazo tuzazisobanura ubutaha ibintu byose uziba bikuye iyo bakubwiye mwarimu mpuzamahanga mpuzamakungu erega ntabwo aba yarashoye ahabi aba yarashoye heza hubakamo ibikoresho hano mu bwoko ibyo bikoresho byose mbifitemo hano ariko hari umuntu twavuganye mwiganye umwe ngo abura ku mateka ikintu cyitwa histoire bari bazi ko bayabariza iwawe ngo ariko ngo wakundaga kuyobora kuva kera koko ngiye kuyobora abantu byabaga ari ibintu byanjye kandi abantu iyo nabagiriraga inama bakayikurikiza yabagiriraga umumaro niyo mpamvu nanjye bankundiraga icyo ngo amateka warayatsindaga nta muntu wari uzi kagukurikira oya nta muntu wankurikiraga amateka economics buri kimwe cyose kandi iyo yashoboraga kumbona nk'i Rwanda hari abambonye Burundi hari abambonye Congo hari abambonye Bugande hari abambonye Kenya hari abambonye Zanzibar Pemba Mafia hari abambonye mu bihugu bitandukanye ku isi yose iya hose najyagayo iyo nageragayo nagiraga ibindi bishasha niga niyo mpamvu ubona njye ndi isomero ry'ibitabo ridasanzwe ku yarurema buriya nibitseho ibikoresho hano mu bwenge niyo mpamvu ubona giga zanjye ziba hejuru cyane ngenda mvunguriraho abantu buke buke ibihe bikoresho ubwo bibitseho mu mutwe ni ukuvuga ibyerekeranye na knowledge high science and technology biba birimo hano nk'uko iyi kamera yawe ubwenge bwayikoze babwita science
bubamo hano mu giswahili nibyo twita siyasa siyasa mu cyongereza niyo bita science science ni iki ni imitekerereze yimbitse noneho iyo mitekere yimbitse iganisha mu kuvumbura ibitari bihari ukabishyiraho bikabaho ibyo bitari bihari wavumbuye bikuye mu mitekerereze yawe n'imikane kiruka bikoruka bihanga bikabaho ibyo bihangana ukoze nicyo bita technology kuko abantu ntabwo bazi gutandukanya science and technology bajya bumva abakuru b'ibihugu bavuga hi science and technology hi science and technology and the advantages hi science and technology n'umumaro wazo ariko ntibazi gutandukanya science ni iki technology ni iki ubu bwenge bwose dukoresha n'ubumenyi n'ubunararibonye nicyo bita science harabandi bagize none tukagira science iciriritse na science ihambaye niyo mpamvu tugira high science and low science ese barafi koko none tukagira high technology na low technology, none tukagira na medium science and technology uburi hagati no hagati none ugasanga umuntu ufite low science ashaka kwihandagaza ngo anenge ufite high science umureba imboga mumenye ukamwihorera ugasanga uyafite low technology aranenga usobanukiwe ibya high technology uwo nawe umubona imboga mumenye ukinumira ukamwihorera kuko abari kukirana n'icyo atazi niyo mpamvu reba kugira ngo ube umwarimu mpuzamahanga mpuzamakungu mwarimu utagira imipaka kandi uvuga ari kumvikana incabwenge kabuhariwe mu filosofe musaza w'ukuri ureba kure nuko nguko naze kugira imyaka 250 mu bwenge imyaka yanjye sinayimaze nyimara n'abasaza n'abakecuru banyigisha gusa nge nta gihe cyanjye nigeze nta kipfu busa mu bintu byo gushakisha ubumenyi n'ubunararibonye hi science and technology nabihigaga mbihiga nk'uwabitaye kandi mbihigira ubutabibura ubwo rero n'aya magingo ndakataje niyo mpamvu ubona mbavumburira ibyihisha abanyabwenge nubwo ntabavumbukana banyiri kubiteza ariko ndabavumbura umunsi ku wundi umunsi ku wundi mvumbura ibitagenda mu Rwanda East Africa Africa n'isi yose hari umuntu wambwiye ubutaha ngo tuzagirane ikiganiro kivuga kiti ubwo wenda nicyo tuzakurikizaho kuki tuvuga ngo mu bihugu byinshi bya Afurika ugasanga nk'umuntu aravuze n'uruyati inyungu z'abanyamerika muri Uganda nizirangira ati Museveni bazamwica nyine sinakubaye ko babagira ibisheke banywa misukari reka tureke kubivuga bakabagira ibikanzu yari topic ati kubera iki tuvuga ngo umuperezida agirwa inama ati nubangamira inyungu zacu ziri mu gihugu cyawe kuki Burusiya bugira inyungu mu gihugu kitari ubwacyo ku buryo izinabangamirwa bakumva ko bagiye kwica perezida ubwo bubasha bafite kuri Afurika bwavuye babukura kuki iyo ni topic tuzagirana mbariyibatera inkunga bagomba kubyubahiriza nimba na Amerika ari ibatera inkunga ikabagira abaperezida ikabagira abo babayeho ubu umuntu akwigishije akakuzamura mugakorana hakabaho ubucuruzi mpuzamahanga mukagirana impapuro z'amasezerano uyarengaho ubwo abari we muhima ni ikiganiro tuzagirana ubutaha nta kibazo kuko n'abanyarwanda ubwacu tugirana amasezerano ariko urenze ku masezerano ntujya ubona ko bahita bitabaza inkiko zikabakiranura cyangwa umwe akica undi akamuhiga akamumenesha akamuhombya ibyo byose rero amahane n'amakarikari imvururu byose aho niho bishibuka abamo uwica amasezerano yego uwe niwe nyiri bayaza ni uba wakomye mu mbarutso naho muri diplomasi mpuzamahanga nta muntu upfa agahemukira undi batazakubesha n'ujya ubona umuntu bamuhagurukiye ujya umenya ko ari we wakomeze mu mbarutso ari we gashoza ntambara nimba yaragiye muryango w'abibumbye agasinya itegeko ry'uburenganzira bwa kiremwamuntu ko buzubahirizwa yagera hano akabwica tayari bazaza kumukorektinga his scar into the police and paper bazaza bafate agahanga ke bagashire mu ishashi
kakavera ntukazi kagashashi kakera baciye bakita polystyrene paper none ubu bakamushire bashiremo agahanga kibagatware muri mize yiwabo iba mukera rugendo bazaje bakareba mu bisekuru bizaza ngo uyu nuwa tugoye kayitwara mufashije ubu se wazavuga ngo Gaddafi hari ufite umurambo we cya Saddam Hussein erega abantu bajye batekereza kabiri ye bayagenda bakajyana nawe nkawe baraka kumuzugunya ahantu ku mazi ukavayo mumuzugunye bakakuba mufotore ukamufotora umurambo mutaye mu mazi mugahita mugenda ukagenda ubereka dore twamutaye mu ruzi runa hari abandi bari buze bamutware mu nzu ndangamirage mpuzamahanga nyuma y'ibinyejana bakazamwerekana bajya kumwumisha ubu wasanga Gaddafi ari nk'anabitse barabitse bose barabitse na bose barabitse abantu batazakubeshya bazabikurura ba mukerarugendo kera mu binyejana aba bari gutera amahane n'amakarikari bashora imanza ngo umuntu wacu mwamugize igicuruzwa ngo byo bakerarugendo bose batakiriho muri ibyo bisekuru yego baratipe barategura ni ba mapanzi nyine niyo mpamvu nkubwira icyambere kuri iyi si ni ubwenge ntabwo ari ibibaraga bizira ubwe tekinike bizira mu bumenyi n'ubunararibonye n'ubunyangamugayo niho bya jambo ryavuye se ngo umunyabwenge azakoresha amanyembaraga iteka ryose kandi wigira umunyabwenge ntabazi ko habayo mukuru we nta mukuru utagira mukuru we rero uhimbahimba uratarata ubwawe kandi iyo mpasesekaye uvuga uvuye ahahuko njye abazungu baranzi barananinya barananyubaha mwahuriye se abazungu bakuze ku isi hano iyi si kandi nkubwira nakuranye nabo barandeze nkurana nabo baraturerana wakuranye nabo mu Bwongereza ntabwo wakuranye nabo muri Amerika aho se sinakube ko nagendaga nzenguruka isi yose bagenda banjyana kwiga ati barafi bagutinya ufite imyaka 10 kare wavuye ufite 10 kuko baragutinya ku myaka 10 ubwo se mvayo sinasubiyeyo tumaze kubo mise yo kubona ababyeyi sinakubuye ko twasu nasubiyeyo wahise usubirayo nase urebye nyirizina ni nkuruka mu yindi migabane niba atari ibanga ni nk'icyo abazungu bagutinyira ukuri kandi kindi ntekereza cyane idasanzwe kandi kindi ndi umumenyi ikindi bazi ko ntariganya ndi umunyakuri iyo nkwemereye ikintu nicyo iyo nyanze mbafite impamvu yabyo kandi bazi ko ndi umuhanuzi w'ukuri iyo nkwaruriye akantu karaba nze kutaramanurira njye kutaramanurira kegereza ntabwo igihe cyose bahanura uzagende wenda ubaze meshake ngo bahanure igihe cyose ntakiriho ariho uzagiye umubwire cyangwa uzajye umubwire tuzahure tuganire nawe uherutse kugira ubwoba ryari njye nta nyama y'ubwoba ngira sinabikubwiye se ntabwo bibaho nta nyama y'ubwoba njye ntibibaherege ibyo bintu nta nyama y'ubwoba baranyica ntibaho muri njye ahubwo we uraza umpubukira nibwo ntangira kumenya uri gati cyo uri muntu ki unjyana nkukoraho iperereza kugeza igihe nzamenya ibyawe byose nyuma yaho abantu baba bigira karampenge aho ngaho nakubwiye kuba muri iyi si no kwiyorosha nk'igipirizo mu kirere kandi ukigira umurezi kandi uri umurezi uzarera n'isi yose igihe cyose abantu benshi bavuga bati barafinda nyamara twumvana ko hari ibyo yashobora kuki udashaka akazi ngo ukore kiki njye nize guhanga imirimo mpangira abatarashoboye kujya kubyiga no kugira amahirwe y'ibyo bwa muri make amerika ikungahaye ku madolari kongo ikungahaye ku mabuye y'agaciro n'ibindi u rwanda rukungahaye ku bwicanyi ugasanga nk'uko wifitiye kamera yawe umuntu yumva yakwica akaruhuka ariko abo bagize akakugirira ishari abagize nabi ntabo bataba ariko si u Rwanda nirwo rugira uruganda rukora bicanye none se muri Amerika ho ntujya ubona abantu bishwe n'abagizi ba nabi sibyo mu Bufaransa tujya tubabona he hose turababona ibyo ni ibisanzwe igihugu ntago igihugu
uriya ngo igihugu gishira abagome gishira abagamba kuki se genocide barurwa mu Rwanda kuki tabarurwa mu Bufaransa no muri Amerika kuba bayo na genocide y'abayahudi ugiye muri Israel none ugiye mu ahandi ariko turavuga kuki Rwanda rwamamaye kuri iyo ngingo y'ubugizi bwa nabi kukitamamaye ku ngingo yindi ni ukuvuga hari ubwicanyi kaminuza ubugaragarira amaso n'ubutagaragarira amaso zino nkingo bazibateye tracking device bajye bakora ibintu batekereza kabiri bafi yego reka twiganire ku musozo wenda tuzongera mu kindi kiganiro yego wakoze cyane turakoze twese singe ngenyine we wakoze ibizira umupaka kandi bitagira rutangirize bityo rero wakoze neza n'abadukurikiye bakoze neza kufata umwanya wabo bakadukurikira baguterereho comments izubaka kuko urabona ko hano nta wundi wari uri kutugorofanya nka kuriya kwa corode yagenda gorofanya urumva ntibari buteremo negative comments baratera positive wanuzi batere na likes none ba subscribing abashasha iyo basubscribing nzi ntiwababwiye akamaro kabyo ikiganiro yugishize ku kuri network cyita kibatungukaho kikabageraho akukanya yaba ari mu Bushinwa kimutungukaho kimugeraho yaba ari mu Burayi bwose cyangwa muri Amerika zombi cyangwa muri Afrika cyangwa Australia imigabane yose yaba ariho ibimugeraho akukanya none agahita abibona kamenya n'inyigisho turi kwigisha urakoze cyane murakoze cyane rwose.